Kwanza nimba mwibuka press conference twakoze tutangira champion uvuga ko umupira no wundi wo mu Rwanda ukomeye cyane bitoresha kugira iki gutsinda. Ni Fazari turangije ubona ko amakipe yose akomeye bigoye gutsinda na gati yacu uretse iminsi ya nyuma hano ubona harimo ibitego nka bine bigenda biboneka mu mikino itandukanye wenda bishobora kuba bitego na fatigue. So ni Fazari ubona yari bona agenda bakweganya ikindi kimenyemenye nacyo cyabyo nuko murebe ekipe ya mbere ya kabiri n'iya gatatu irakunde ku ya kane twongere turebe abatangira hasi usanga tutarushanya amanota twese bituma natwe biradufasha kumenya yuko tutakwiye kwirara mu gutegura returu. Mwebwe ku bwanyu mwanyuzwe no kwikibanzisajwe? Navuga ko twanyuzwe ku cyane cyane yuko ari competition competition kuba ushobora gusoza uru wa mbere ushobora gusoza utaratsindwa na rimwe nabyo biba ari byiza biradushimishije nubwo twifuza kuba twakabaye tugira amanota menshi wenda abandi baturi inyuma tukaba twarusha menshi ariko navuga ko aho bigeze bisa nkaho bishimishije twizera ko tuzabiboneraho mu gukosora muri leta. Hanyuma wenda dusoza hari amakuru twabonye agiye hanze ya kizabera mu gihugu cya Zanzibar twabonyemo n'ikipe y'umuyobo ya FC se kuko nibyo rino rushanwa riteye gute? Ni rushanwa ubu nta madetaye menshi turabona nuko ariko se detaye hanyuma duhere uko nuko icya mbere cyo nuko tuzajyayo icya kabiri nuko bamaze kutwandikira yuko tuzagina match ya mbere opponent ntago baratubwira group organization uko birenzeho ote tuzajyayo turayizi amatariki batwifuzaho 28 kuba turiyo iyo byo turahazi ibyo turamenya ni abantu bose bemeye kuzaza muri iryo rushanwa rya mapinuzi ka ko muzava mu Rwanda ryari bidukundiye nta gihindutse twifuza kuba twava ino kuri 27. Hari ibibazo bisi kuvuga abafana bakeneye kumenya ibibazo bya Shaguru n'abatoza babifanye iki? Ni bibazo numvise hari n'ibinyamakuru nabonye babyandika barimo umushuti wanjye yaragiriyas nimba babivanye simbizi abanyamakuru nta wamenya aho bavana ibintu bagomba kwandika abacuruzi ntako ntibyangira ariko shayibu mwamubonye ari kuri liste ubushe nabyo ko ari shwa y'abakoca n'umubare w'abanyamahanga so baragenda barotetinga bose ni ibibazo aho uko bayivuze numva ko bisa nk'aho ari ibibazo bikabije cyane bishobora kuba harimo ubwumvikane buke burimo ku mutoza cyane cyane bavuga ko wungirije numva twese tugira za kamere zitandukanye nimba hari ibyo bashobora kuba bamuvugaho ni ibintu biri abantu bashobora kuba biri manageable muri team nta kibazo gihari mwana yibonye baraha mwabibonye nta kibazo APR dufite kandi nicyo twagira nk'abantu twagikemura. Nta mutoza utarayifuza abakenya dufite n'imyanya ine niba ngombwa tuzayongeramo ariko magingo ya turabiteganya ko twakongeramo abakenya ariko bidepanda no kuba opportunity y'abakinnyi baje biyongera ku Rwanda aho dufite imyanya ine dufite abakinnyi twagiye dutiza hirya no hino dushobora kuba twagaruza mu maekipe atandukanye bayi ngombwa kuko urabona ko haboneka imvune hakazamo icyuho niba ngombwa tuzabashiramo ariko ntawakwifuza kuba batafite abakinnyi 30 buzuye.